ni inyandiko yise ngo umunsi mukuru w'ibohorwa ry'Abahutu ku ngoyi y'Abatutsi mu Rwanda. Umunsi mukuru w'ibohorwa ry'Abahutu ku ngoyi y'Abatutsi mu Rwanda. Isohoka mu kinyamakuru yitaga Ijwi rya Rubanda, rugufi cyari ikinyamakuru cya Aprosoma. Muri 59 mu kwezi kwa 11. Dore bimwe mu byavuga. Batutsi ba gatutsi. Mwarishe, mwarasahuye, mwarabambye, mwatanze imiranzi y'Abahutu, muri ibirura nimugende rwiza. Icyo muza kumvamo, Abatutsi baritirirwa ibibi byose bishoboka. Utekereza umugambi wa genocide niyo mpamvu abashaka kubarimbura bose agira ba bantu babi, abitirira ikibi cyose gishoboka kugira ngo uzabica azumve ko yikijije abantu babi nyina. Akoze igikorwa cyiza. Murumva ko Gitera bivuga ko yita Abatutsi babi. Icyo cya mbere mwacyumvise. Icya kabiri, Batutsi ba gatutsi mwarahotoye. Umva arabitirira ko bishe kandi nta byabaye. Mwarahotoye, mwaranize, mwarakandagiye, mwicariye Abahutu, muraba bisha, ni mugende rwiza. Batutsi ba gatutsi mwarambuye, mwaranyaze, mwaratwitse, mwisha Abahutu rubi, murabanzi, ni mugende rwiza. Umva ko ibibi byose ntacyasiga. Batutsi ba gatutsi mwicishije icumu, inkota, icyuma, amarozi, nibyo mugiye kwicishwa. Mwarakandagiye, mwaricariye, mukandagiwe, mwicariwe, ni mugende rwiza. Batutsi ba gatutsi urwo mwisha Abahutu nirwo mugiye gupfa. Umva ko retorika amaze kuyikora, amaze kubandagaza, kuba gira babi, noneho agiye kuvuga ikiba giye kubakorerwa. Batutsi ba gatutsi urwo mwisha Abahutu nirwo mugiye gupfa. U Rwanda rwose rurabanze, murataratataza y'ubusa, mugiye guhorwa, ni mugende rwiza. Noneho akagera ku bwigenge, kuko aziko ishyaka rya inari ryasaba ku bwigenge, agiye kubibacyurira. Ati Batutsi ba gatutsi murashaka kwigenga, ni mwigenga ukwanyu, Abahutu bazigenga ukwabo, muri abakomunisiti, muri ababuramana. Umva gutuka abantu ko n'Imana nta sano bafitanye. Muri ababuramana, Abahutu tuzakomeza iyacu, Imana yabo. Abahutu tuzakomeza iyacu. Ba gatutsi mwe ni mugende rwiza. Batutsi ba gatutsi kuva ubu duciye ukwacu, ni muco kwanyu, ntituvanze turavanguye, ni mwigenge twigenge. Ba gatutsi mwe ni mugende rwiza. Agasoza noneho aha inama Abahutu, abaha message. Abahutu ba gahutu mwe, mwigenge inyuma y'ibirura. Gutoragura imiranzi bashigaje abaso, barashaka namwe kubarya. Abateguye genocide ahariho hose iba, baba bafite umugambi wo kumaraho abantu. Ntibabigeraho, bamaraho bamwe, ariko ni wo mugambi baba bafite. Icyo rwose nicyo tugomba gufata. Abateguye genocide yakorewe Abatutsi nabo bashakaga ko nta Mututsi n'umwe uzasigara. Hari mitingi barayagwiza yakoresheje iwabo muri komine Mutura, hariya mu Bigogwe. Arababwira ati, abwira abasederi ati, tugomba kwica kugira ngo n'abana bacu bazajye babaza ngo Umututsi yasagate, haburubahe igisubizo. Yabivuze ari mitingi muri 93, abwira abantu kwica kugira ngo Abatutsi bazarangire. Igisobanuro cya genocide nacyo ibyo birimo, kuko genocide mu mategeko kandi buriya amasezerano mpuzamahanga agamije gukumira no guhana icyaha cya genocide, namwe mu masezerano yasinywe n'ibihugu byinshi byo ku isi. Ibihugu bigize ONU kugeza ubu ni 192, ibihugu byasinye amasezerano ni 153 biyemera. Mwumve, ni amasezerano yemerwa cyane. Aya masezerano ibyo bihugu uko byayasinye byanashyizeho amategeko ahana icyo cyaha iwabo. Ingingo irebana n'igisobanuro cya genocide bayiteruye uko imeze bose. Natwe mu Rwanda ingingo ya kabiri n'iya gatatu irebana n'amasezerano genocide twayiteruye uko imeze mu mwari y'amasezerano mpuzamahanga. Zivuga iki rero? Ingingo ya kabiri ivuga ku gisobanuro, ikavuga ko genocide irangwa n'umugambi. Umugambi. Icya kabiri, umugambi wo kwica abantu bose
cyangwa igice cyabo bazizwa kimwe muri ibi bikurikira kimwe mu bintu bine ubwoko ibara ry'uruhu ubwenegihugu cyangwa idini umugambi wo kwica abantu bose mwumve bibanza bose cyangwa igice bazizwa kimwe muri ibyo ngibyo niyo mpamvu mu Rwanda habaye genocide yakorewe abatutsi uko byagaragaye ko abatutsi bishwe habayeho umugambi wo gushaka kubica bose bazizwa ubwoko bwabo ubwoko ejo nari kamonyi ngerageza none gusobanura iby'urubanza rwa Jean Paul Akayesu bera mu rubanza rwa Jean Paul Akayesu kimwe mu bibazo byabanje kuganirwaho n'abacamanza abavoka abaprocureur bose ibintu bibiri icya mbere kuvuga ngo ese mu Rwanda habaye genocide cyangwa intambara urukiko rubyanzura ruvuga ruti byombi byari bihari hari intambara yahuzaga ingabo za FPR n'izahoza ari za guverinoma iyo ntambara ari hari mu bice bimwe na bimwe ariko ku rundi ruhande habayeho umugambi wateguwe n'agace kamwe k'abagize leta wo kwica abatutsi bose ibyo urukiko rurabyemeza ribihame icya kabiri ababuraniraga Jean Paul Akayesu bamaze gutsindwa kuri iyo ngingo bagiye ku ngingo ivuga ngo abatutsi ntabwo bari ubwoko kuko ubwoko burangwa ni itsinda rifite ururimi rwaryo imico imyemerere yihariye batuye kwabo gutyo gutyo ati naho mu Rwanda abatutsi abahutu abatwa bavuga ururimi rumwe kinyarwanda bambaza ryangombe kuba mwemera abandi bagaterekera abemera imana rurema nabo nuko bahuje bimwe bati rero ntabwo ari ubwoko abacamanza icyo nacyo bagikemura bavuga bati oya abatutsi bari ubwoko kuko nubwo ururimi bakoresha ari rumwe abimoko atatu leta ubwayo yari yarabise ubwoko ibaha n'ibibaranga ko ari ubwoko hutu tutsi twa bikandikwa mu ndangamuntu bikaguha uburenganzira bwo kubaho uburenganzira bwo kwiga cyangwa kutabubona gutyo gutyo bati rero bwari ubwoko mbega urwo rubanza ntagiye muri maremare rwabaye urubanza rwo gukemura ikibazo cy'ibisobanuro kandi uru rubanza rwo kwemeza imiterere y'ubwicanyi bwakorewe hano mu Rwanda ni ukuvuga kwemeza ko habayeho genocide kandi genocide yateguwe urwo rubanza rero buriya rurakomeye cyane ejo narutinzeho itaba kamonyi kuko ni narwo rubanza rwa mbere rwabaye mu mateka y'isi kuva muri 1948 rurebana n'icyaha cya genocide amahanga yashyizeho amasezerano mpuzamahanga yo guhana genocide muri 1948 ku itariki 9 z'ukwa 12 kuva icyo gihe kugeza muri 1998 Jean Paul Akayesu akatirwa nta rubanza na rwari rwarigeze rubaho u Rwanda rero buriya rwanditse amateka mu buryo bwinshi icya kabiri ubwo Jean Paul Akayesu birumvikana ni wabaye umuntu wa mbere ku isi wahamwe n'icyaha cya genocide icya kabiri nuko buriya urukiko rwarenze ibyo rwasabwaga kuko mu byaha urukiko rwagombaga guhana byari biteganyijwe mu masezerano mpuzamahanga ariko no mu cyemezo cy'umuryango w'abibumbye gishyiraho TPIR mu icyo cyemezo rero nta viyoru yarimo viyoru ntabwo yari mu byaha bihanirwa nk'ibigize genocide ariko turashimira cyane abashinjacyaha ba TPIR bakoze akazi keza bamaze kwegeranya ubuhamya bw'abakobwa n'abagore basambanyirwe buriya tubura ijambo rya viyoru turaribura haravuga ngo kubakorera ibyamfura mbi kubasamanya ku gahato rirabura rihwanye n'ubugome bw'igikorwa ariko tubifate gutyo noneho bakurikije temoignage babonaga ubugome bwarimo uburemere bwazo abacamanza baravuga bati iki cyaha nacyo nubwo kidateganyijwe mu mategeko tugenderaho tugomba kukinjizamo viol igomba kujya mu byaha mpuzamahanga bigize genocide babyemeza bwa mbere mu rubanza rwa Akayesu bikurikira mu manza zose birahama hanyuma ubu byaninjijwe muri statut y'urukiko mpuzamahanga byamaze kujyamo viol n'icyaha kigize genocide kandi byaturutse kuri uru rubanza buriya TPIR tujye tuyinenga ariko tunashima ibyemezo byiza yafashe cyane cyane nk'abacamanza uyu mucamanza arayitikama yari wo muri Senegal wari uyoboye uru rubanza yari ubuhe neza cyane umuprocureur witwa Pierre Richard Prosper w'Umunyamerika nawe niwe washoboye kudefanda iki cyaha cya viol kinjizwa muri genocide nawe yakoze akazi gakomeye cyane
icya kabiri sinshaka gutinda cyane ariko umugambi wo gutsemba abatutsi bose wabayeho kandi utangira kera hano dufite aba expert baza kubisobanura iyo tugiye mu nyandiko ariko reka mbaze igisobanuro hari cyo ntari navuze ingingo ya gatatu mu yamasezerano mpuzamahanga yo gukumira genocide nayo ni ngombwa kuyimenya ivuga ko genocide irangwa n'ibikorwa bitanu ibyo bikorwa uko ari bitanu harimo byibura bitatu abatutsi bakorewe ku buryo buri planifié icya mbere kwica abantu bitsinda rimwe abatutsi bishwe kubera ko ari abatutsi kubera ko bashyizwe mu itsinda ry'abatutsi icyaha cya kabiri gukomeretsa bikomeye imibiri cyangwa ibitekerezo by'abantu bitsinda rimwe aharakomeye gukomeretsa bikomeye imibiri cyangwa ibitekerezo gukomeretsa ibitekerezo ni imiliation ziya abatutsi bagiye bakorwa mu buryo bwose butandukanye mukanya ndabahingero nkeya biriya nabyo ibari genocide donc genocide ntitukayifatire gusa mu kwica hari n'ibindi byaha bigize bitari kwica ariko biganisha ku kwica icya gatatu gushyira abantu bitsinda rimwe mu buzima bubi ubigendereye ugamije ko barimbuka bose cyangwa igice kimwe cyabo gushyira abantu bitsinda rimwe mu buzima bubi ugamije ko bose barimbuka cyangwa igice cyabo ni kuri abagiye bavana abatutsi aho batuye bakabajyana mu bice bimwe na bimwe bitari bimeze neza bice bimwe na bimwe by'ubugesera buriya iyo tuvuze ngo bajyanye abatutsi mu bugesera tujye tubisobanura hari igice cy'ubugesera gituwe kandi abantu babayeho neza babajyanye ahantu habi bagambiriye ko bazicirwaho n'imibereho mibi si ubugesera bwose babashyizeho habi babanza kuba mu nkambi n'ibindi urumva genocide biranga byose icya kane gushyiraho uburyo bubuza iryo tsinda kubyara gushyiraho uburyo bubuza iryo tsinda kubyara ibi ntabwo byakoreshejwe ku batutsi nashatse ingero ndazibura wenda abandi bashakashatsi bazamfasha narazibuze ariko abayahudi hari ibyo bakorewe hari abo bafashe bagafata abana b'abahungu bakabashyira muri zone zabo bonyine n'abakobwa bakabashyira habo gusa kugira ngo murabona ko mungana uko abasore n'inkumi boye kuzagira aho bahurira bari bagamije ko bazapfa iyo abanazi badatsindwa abo bana bari kuzarimbuka batyo ni nayo mpamvu byashyizwe mu masezerano mpuzamahanga nuko byari byarabaye icya nyuma icya gatanu kwambura itsinda abana babo bagahabwa irindi tsinda ridafite aho bahuriye kwambura itsinda abana babo bagahabwa irindi tsinda ridafite aho bahuriye murumva niyo mpamvu muri cya gisobanuro bavuga ko nyine umugambi wo kwica abantu bazize ubwoko bwabo urumva ufasha abantu b'ubwoko bumwe tuvuga ufasha abatutsi urabizi ko abo bana ari abatutsi ubahaye imiryango y'abatwa ngo nibarere kandi kera muzi ko nyine wakuraga mu ndangamuntu ukagira ubwoko bwa so ufashe uruhinja rw'amezi abiri ukaruha umutwa cyangwa ukaruha umutura rw'umututsi ruzakora ruko rwitwa ibyo byarabaye hano byarabaye ku gikongoro ni hamwe mu nakurikiye amateka cyane biba ari uko mpakomoka birashoboka ku gikongoro ubwicanyi bwo muri 1963 ufite umwihariko buriya uwitwa Damian Nkezabera yari minisitiri w'ubuhinzi Kayibanda amwohereza gukora icyo bise gutanga ihumure baricaga ubundi bakageraho bagahagarara bati oke dutanze ihumure ni nacyo muri jenoside cyagiye kibeshya abantu bagasohoka bazi ko ngo ihumure ryatanzwe bakongera bakabica iryo humure ko muri 1963 ryaratanzwe minisitiri Nkezabera Damian ajya mu cyanika nikaduha kubwira abantu ati mukwica nimubyihorere none mu cyanika yasanze utwana duto abapadiri bari bagihishe tw'udututsi noneho ategeka abahutu babibisha ababyeyi babo ati mutware ababana mujye kubarera mubajyane abo bana baragiye barererwa mu miryango y'abahutu mu cyanika iwacu bamwe bakuze ari abahutu birumvikana babaye interahamwe zikomeye bamwe muri bo bica abantu barabamara kandi bakomoka mu batutsi hariya za kibingo manwe naho bitazarugaragara murumva nk'ibyo biri mu bigize iki cyaha ku buryo bugaragara ubikora aba babigambiriye atyo ababizi amasezerano mpuzamahanga rero agena n'ibyaha bitanu ibyaha bitanu bihanirwa mwumvise ibikorwa bigize genocide mwumvise igisobanuro noneho ibyaha bihanirwa
byabihanirwa ibikomba bwire no kubimeza mu mategeko hana y'u Rwanda kuko twabitere rwose ko bimeze icyaha cy'ambere bavuga ngo ni genocide en tant que tel ngo genocide nka genocide genocide ukwayo yurumva babuze ikindi bakoresha bavuga ati ikizagaragara ko kigize genocide cyose kizahanirwa nka genocide genocide en tant que tel icya kabiri ubwumvikane mu gukora genocide ubwumvikane entente envie de commettre le genocide aha ndahasobanura gatoyi kibita entente no kuvuga ubwumvikane ara abatindi bahakana genocide baravuga ngo ntabwo urukiko rwa rusha rwashobaye kugaragaza umugambi wa genocide ngo kuko abo rwashinje ubwumvikane bose bagizwa bere abenshi koko bagizwa bere kuko abaministre nka bamugenzi baregwaga kuba barumvikanye nka abaministre bagakora genocide mugenzi yagizwe umwere na Meron ariko mu rubanza rwa mbere yarakatuye Burundi yagizwe umwere n'umucamanza ufite imyemerere yo gupfobya ntabwo yagizwe umwere kubera ko ari umwere koko ariko icyo byerekana nuko genocide ntabwo umugambi ntabwo tugomba kuhuzana entente niryo kosa bakora ubwumvikane ntaho bihuriye n'umugambi wowe ushobora kugira umugambi ku giti cyawe wo gukora genocide ariko niyo bitagaragara yuko ubwumvikane bwa leta buhari ntibuvanaho icyaha cya buri wese yewe hari n'abaministre iyi entente yafashe nk'abara ministre Ndindabahizi wari ministre wa finance muri genocide we na Eliezeri niyitegeka iki cyaha cyarabafashe bombi ko bumvikanye nk'abakomoka ku kibuye bakajya gukora genocide muri kibuye ku bwumvikane hagati yabo ariko abapfobya genocide muzabibona ibi babihakana icya gatatu mu bikorwa ni guhamagarira abantu ku mugaragaro gukora genocide guhamagarira abantu ku mugaragaro gukora genocide incitation directe et publique à commettre le genocide ibisimbitindaho ni nk'ibi mwabonye bya kambanda icyaha cya kane kugerageza gukora genocide aha ni intéressant tentative kugerageza gukora genocide bako tentative ya genocide irahanirwa bisobanura iki kubatera abanyamategeko yageze kubisobanura mu buryo bworoshye cyane tentative bivuga kuba wagize umugambi wo kwica umuntu kubera ubwoko bwe ngo turavuga kuri genocide yo kuziza umuntu ubwoko umugambi wawe ugize ariko ukoze n'intangiriro yo gushaka gushyira cya gikorwa mu bikorwa intangiriro ariko ya ntangiriro ntuyishoje bitaguturutseho ni ukuvuga ko niyo watekereza kwica umututsi umuziza ko ari umututsi ariko ntapfe bitaguturutse wenda kubera ko inkotanyi zihageze zigasanga ntibarakwica cyangwa wikanze ikindi kindi urirukansa ariko wari wamaze kumucukura umwobo no gutangira kumutema icyo kirahanirwa ni icyaha icyaha ntibivuga ko victime yapfuye bivuga ko watangiye kumwica bishingiye kuri wa mugambi ufite aha harakomeye tentative de genocide icya gatanu ni complicité ubufatanyacyaha nabyo birumvikana ntibirwishe ubufatanyacyaha complicité ibyo mbihinnye mu mategeko rwose mu buryo bugufi ni ibyo biranga genocide n'ibikorwa biyigize ibi rero byose ubisanga muri genocide yakorewe abatutsi genocide yakorewe abatutsi ibimenyetso byose birahari igice cya nyuma ngiye gusorezaho ni ukugenda mbahingero hano dufite abantu b'aba expert baza kunkurikira baragenda bazibaha Olivier wambaje niba nawe nateganyije kuvuga kuri detutsisation ntabwo nayireka detutsisation ni ikintu cyanyishe kuva nakimenya kibabaje ni ingengabitekerezo iremereye cyane iyo ngengabitekerezo y'urwango yahimbwe na Rwasibo Jean Baptiste bambwiye ko Rwasibo yari afite umugore w'umututsikazi abaparimehutu benshi bari bafite abagore b'abatutsikazi ehe niko bambwiye niwe wayihimbye ku itariki 17 z'ukwa 11 1959 ni inyandiko yise niba nibeshya mumbwire ariko niko bambwiye iyo nyandiko yitwa titre nyayo yose ni pour une durable pacification du pays mumve ko yanditse kuri tariki 17/11/1959 yanditse hashize iminsi ine hatanzwe ihumure rihagarika ubwicanyi bwo muri 59
kuko bwamaze ibyumweru bibiri iyo usomye usanga busa nk'ubwahagaze kuri 14 z'ukwa 11 rwose bahita asohora inyandiko igaragaza ngo icyatuma haboneka amahoro arambye mu Rwanda ingingo y'ingenzi yavugaga ndabasomera twa extra mukanya yavugaga ko abatutsi hagomba kujyaho politike ivana abatutsi mu myanya yose barimo agakoresha ijambo detutsize il faut détoutiser la cour royale détoutiser les tribunaux détoutiser l'administration uvuga ngo gukubura abatutsi gukubura naho iryo jambo ryavuye détoutiser donc dorero bimwe mu byo yavugagamo ndabisoma sans commentaire aba expert dufite hano commentaire bari bikore ndafata twa isere dukeye dukeye yanditse mu gifaransa ariko nabishyize mu kinyarwanda kugira ngo byoroshye avuga ngo aravuga impamvu abahutu bisha abatutsi mwiyo dokima ya page zirengenye ati rubanda nyamwinshi y'abahutu bishimiye kuba barihoreye kubikomerezwa by'abirasi byabakandamizaga ibikomerezwa by'abirasi ubwo n'abatutsi ariko bakaba bafite ubwoba n'abahutu bakaba bafite ubwoba kwabo banzi babo nabo bazihorera byanze bikunze kuko bazwiho kurangwa n'urwango rwinshi no guhora basaba ibintu byinshi kubera iyo mpamvu abahutu bararwanya ko impunzi zisubirana uburenganzira ku mitungo yazo agakomeza handi hepfo ati impamvu yateye isubiranamo ry'abaturage tumaze iminsi dufite yatewe n'uko abaturage bari bananiwe kubera ubutegetsi buriho bakifuza ko bwavaho ubwo abaturage n'abahutu barifuza gukemura ku buryo budasubirwaho ikibazo mwumve neza ikibazo cy'umutwaro w'abatutsi impamvu nahereye ku mugambi murawumva muri aya magambo rwose ikibazo cy'umutwaro w'abatutsi turi 59 noneho akavuga ati rero byagenda biti umuti wava hehe umuti wa mbere propose mu butegetsi bw'ibwami igihe kirageze cyo kuhavana abatutsi niyo solution ya mbere icya kabiri mu butegetsi bw'igihugu birihutirwa gushyiraho abakozi b'inzi bacyuho b'abahutu muri za sous-cheferi na cheferi bagasimbura abatutsi bavanyweho abahunze cyangwa abazirukanwa mu minsi iri imbere umve ko abatutsi okay abaho abishwe bazasimburwa abahunze bazasimburwa n'abandi tuzirukana abazirukanwa mu minsi iri imbere mwumve detutsisation mwumva icya gatatu mu nkiko zose zo mu gihugu gushyiramo abacamanza b'abahutu icya kane nihateganywe kandi uburyo bwo gutuza impunzi no gushyiraho igice gituwe n'abatutsi ariko tutabivuze ku mugaragaro ngo binashyirwe mu itegeko mwumve tutsirande barayiteganyaga gutuza abatutsi kwabo batari ku bintu bavuga ku mugaragaro tubikore bucece kandi ntitubishyire no mu itegeko akanavuga abatutsi bakwiye kujyanwa agaproposa ko bajyanwa muri Kigali ngari hari azabumbogo ngo kubera yuko hari inzuri zasizwe n'abatutsi bishwe ngo abatutsi bazabonaho bororera no mu Bugesera na Rukumberi none bakavuga ati imitungo yabizasiga izaba yasigayeho bavuye izagabanywa abahutu byarabivuga ngo muri teritwari 10 ya hanyuma akavuga ati kugira ngo ibyo bishoboke rero tuzabikora dute metodolojia proposaga icya mbere gushyiraho muri izo zone bashaka kubatuzaho bakavuga icya mbere tugomba kuhakorera gushyirayo inkambi z'impunzi bakashyira inkambi kugira ngo babone nyine aho bacumbika nuko za nyamatizo inkambi bagiye bazishyiraho n'ahandi icya kabiri gushyirayo uburyo bwo gufasha impunzi tuvuga kubaha ibiribwa utuntu tw'imiti kugira ngo mbega babeshye gushyirayo uburyo bwo gufasha impunzi icya gatatu kuzorohereza uburyo bwo kubona ubutaka n'urwuri aho bagiye ku rundi ruhande ubutaka n'imirima bizaba byasizwe n'impunzi bigomba gutunganywa hagacibwamo imihanda noneho bugashingwa za sous-cheferi zikazabutuzamo abahutu urumva utuno duce rwose duke nafashe muri iyi nyandiko ya Rwasibo mwumve rero ko umugambi wa genocide urava kure 94 yaje isoza irangiza hari andi magambo ya kayibana ndafata ingero ikansigaje nkoresha iminota noneho nk'itatu gusa kuba byinshi bari bampaye myinshi nagerageza kutayikoresha yose kayibanda inyenzi zimaze gutera
ikanameneshwa bakanica abantu 63 hari diskuru ebyiri yavuze azisubiramo inshuro ebyiri iya mbere abivuga ku munsi w'isabukuru ya demokarasi isabukuru ya gatatu ku itariki 28 z'ukwa mbere 1964 yongera kubisubiramo ku itariki 11 z'ukwa gatatu 1964 ariho yiyama abatutsi ngo kubera ko bafatanyije n'inyenzi diskuru arayivuga kuri radio Rwanda ati bana b'abatutsi tugerageze twibaze nubwo bidashoboka muramutse mushoboye kwigarurira Kigali ese muribaza akaga mwaba muteye kababaho by'umwihariko kuko mwakwicwa mu bambere sinirwe mbishimangira murabyiyizi ubwanyu nubwo mwirirwa mukora nk'abi yahuzi mubyibwira ubwanyu yaba muhumve neza yaba imperuka yanyu ndetse yihuse y'ubwoko bw'abatutsi iyo mperuka yaba yihuse cyangwa yuruyengeyenge yagombye gutera bamwe muri mwe mu gifite umutima gutekereza umva gukora imperuka umugambi gukora imperuka uwitwa ko ari perezida wa Repubulika ruha rabivuga hashize imyaka 2 gusa igihugu kivuga ko gifite ubwigenge le 11 mars 64 imperuka nibyo bagusura ikiza kubatangaza nuko aya magambo buri abajenosideri bakoreshejwe muri 1994 bayavomaga amenshi bayavomaga mwizi diskuru za kera za gitera za rwasibo za kayibanda gitera amategeko 10 ntayo mvuga murayazi maze kuyafata mu mutwe nta wikirwa yatindaho ariko hari izindi nyandiko za gitera ziragatinwa nyandiko ze ni nyandiko mbi ubonamo uyu mugambi wa yamashaka ni nyandiko yise ngo umunsi mukuru w'ibohorwa ry'abahutu ku ngoyi y'abatutsi mu Rwanda umunsi mukuru w'ibohorwa ry'abahutu ku ngoyi y'abatutsi mu Rwanda isohoka mu kinyamakuru yitaga Ijwi rya rubanda rugufi cyari ikinyamakuru cya Aprosoma muri 59 mu kwezi kwa 11 dore bimwe muri mu byavuga batutsi bagatutsi mwarishe mwarasahuye mwarabambye mwatanze imiranzi y'abahutu muri ibirura ni mugende rwiza icyo muza kumvamo abatutsi baritirirwa ibibi byose bishoboka utekereza umugambi wa genocide niyo mpamvu abashaka kubarimbura bose agira ba bantu babi abitirira ikibi cyose gishoboka kugira ngo uzabica azumve ko yikijije abantu babi nyina akoze igikorwa cyiza murumva ko gitera bivuga ko yita abatutsi babi icyo cyamere mwacyumvise icya kabiri batutsi bagatutsi mwarahotoye umva arabitirira ko bishe kandi nta byabaye mwarahotoye mwaranize mwarakandagiye mwicariye abahutu muraba bisha ni mugende rwiza batutsi bagatutsi mwarambuye mwaranyaze mwaratwitse mwisha abahutu rubi murabanzi ni mugende rwiza umva ko ibibi byose ntacyasiga batutsi bagatutsi mwicishije icumu inkota icyuma amarozi nibyo mugiye kwicishwa mwarakandagiye mwaricariye mukandagiwe mwicariwe ni mugende rwiza batutsi bagatutsi urwo mwisha abahutu ni rwo mugiye gupfa umva ko retorika amaze kuyikora amaze kubandagaza kuba gira babi noneho agiye kuvuga ikibi giye kubakorerwa batutsi bagatutsi urwo mwisha abahutu ni rwo mugiye gupfa u Rwanda rwose rurabanze murataratataza y'ubusa mugiye guhorwa ni mugende rwiza none wakagera kubwigenge kuko aziko ishyaka rya inari ryasaba kubwigenge agiye kubibacyurira ati batutsi bagatutsi murashaka kwigenga ni mwigenga kwanyu abahutu bazigenga kwabo muri abakomunisti muri ababuramana mva gutuka abantu ko n'imana nta sano bafitanye muri ababuramana abahutu tuzakomeza yacu imana yabo abahutu tuzakomeza yacu bagatutsi mwe ni mugende rwiza batutsi bagatutsi kuva ubu duciye kwacu ni mucu kwanyu ntituvanze turavanguye ni mwigenge twigenge bagatutsi mwe ni mugende rwiza agasoza noneho aha inama abahutu abaha message abahutu bagahutu mwe mwigenge inyuma y'ibirura gutoragura imiranzi bashigaje abaso barashaka namwe kubarya
bashaho umwe nibagende rwiza ubugashigaje iki yabarimbuye yabarimbuye umugambi wa genocide nuwo nkeka ko nako sino kubikeka ndabyemera akaga ku Rwanda kabaye ko abantu bose yaba leta abanyamadini bararetse izi mvugo izi diskuru zose zirakwira zirakwira zirigishwa ya kuri noherira iri bube yo muri 59 noherira iri bube gitera so yindi nyandiko bajya bambira ko nda kuvuga iminsi mikuru ya kiriziya padi ndayikunda iminsi mikuru ya kiriziya iteka ihora n'ubwicanyi bw'abatutsi bagoga kuri abatutsi muri 59 abatutsi bishwe ku munsi mukuru wa w'abatagatifu bose muri 63 abatutsi bishwe mu ijoro rya noheri abateganya kubica bapangiye umugambi bari warapanze ariko gahunda yo kubica bari bari kumwe mu misa misirangiye babakurikira bajya kubica muri 94 bishwe ryarise muri cyacyumweru dukwita twita ngo ni cyumweru gitagatifu kuri pasika nyine kuri noheri rero 59 irahiri bube ku itariki 24 z'ukwa 12 59 giterazo yindi nyandiko yo wenda abantu batazi cyane muri ka kanyamakuru k'ijwi rya rubanda rugufi dore bimwe mu byo yavuze yishimira nyine ko kwica byatangiye nako byari bimaze iminsi birangiye byo muri 59 ati bagufi mwese ndabaramutsa haleluya aprosoma ishyaka ry'abahutu turatsinze haleluya umugome ari ku mugozi umugomoke ari ku ngoma bagufi mwese haleluya bagufi mwese cyane cyane mwe bw'abahutu ni muke dufatana urunana duhuza inama n'Imana dusobeka imihigo isaha yacu irageze ishyaka ry'abagufi aprosoma n'ishyaka ry'abahutu parimehutu turatsinze yemwe bahu ni hasingizwe Imana mu ngururema kuko yibutse ingabo ze abahutu n'abagufi uwanyu bakunda Joseph Habyarimana Gitera reka no kurambirana soze ingengabitekerezo yo kurimbura ubwoko tutsi nanone muri diskuru no mu nyandiko za leta tuyibonamo cyane ndetse n'ibinyamakuru byari bikorera leta kandi ugasanga ziraturuka kure kuva muri 60 izi nyandiko zirahari reka mbahe kamwe gusa kanditswe na administrateur wa territoire ya Nyanza avuga uko abatutsi bagomba gufatwa bandi b'impunzi nyine bari birukanye hirya no hino babuze aho berekeza none uwa administrateur wa territoire ya Nyanza hari baruwa yanditse ku itariki ya mbere z'ukwa 8 1960 irarebana n'abatutsi bishwe 59 ndetse no kubirukana aya yitwaga de Jambrine ayandikira nyine za sheferi zigize territoire ya Nyanza dore ibyo yababwiye ati kuba twara b'intara bose ndabaramutsa muri iyi minsi ishize hari abantu birukanwe muri territoire ya Gitarama none baragerageza gutura mu mayaga ni mubirukane vuba nta numwe muri bo ushobora gutura mu mayaga cyangwa handi muri territoire ya Nyanza bagomba kujya Bugesera ni mukurikiza amategeko akakanya inka zabo nazo zigomba kwirukanwa umva wirukanye abantu uranditse ngo ni inka nibazirukane ibaruwa ya administrateur yari nka gavana ntabwo ari umuntu woroshye nka guverineur ubu mbo nibyo rero twasanze kangura yagaruye hari nk'inyandiko ya kangura nayiteye ubwoba ukwezi kwa itariki ya 9 ukwa 2 1991 aho banditse ngo mureke tumenye inkotanyi n'abashyigikiye FPR maze mureke tuzitsembatseme iyi mvugo gutsembatsemba iri muri retorike y'ibinyamakuru byinshi byabayeho hagati ya 1994 kangura nimero ya 54 none ikabigarukaho ivuga ngo ibyitso by'umwanzi birazwi neza inyenzi zakagombye kumva ko zirimo gukora ikosa bazatsembatsembwaho mva gutsembatsemba hari indi baruwa yanditswe na Sengiyumva yarashinzwe intelligence ya gisirikare none yanditse baruwa ku itariki ni baruwa y'ibanga umuntu ushinzwe intelligence ya gisirikare itariki 27 z'ukwa 7 1992 nanone mu gifaransa bakundaga igifaransa birumvikana nicyo bizemo
ayandikira Habyarimana amubwira ko ari amakuru akomeye agaragaza uko abantu batekereza ubutegetsi bwe na ubwe. None akamubwira ati kuba uriho wemera kunegosiya n'inkotanyi bizakumerera nabi kuko hari abatekereza kukwica. Akabivuga atya ngo mu gihugu cyacu hari inyenzi zohereje abana bazo. Oya, ngiye kubya mu Gesera, sorry, nta nubwo ndi bubigeho. None senyumva yaravugaga ko ngo niba Habyarimana akomeje kunegosiya n'inkotanyi akavuga ko mu ngabo z'u Rwanda harimo abiteguye josite gutsemba Abatutsi n'abandi bayobozi bagize uruhare mu guteza ibyo bibazo gutsemba. Ndetse akanavuga ati wowe nutava mu byurimo nawe uzabizira. Abwira Habyarimana gutsemba, ariko iyo jambo gutsemba riragaruka henshi. Icyanyuma rero ngira ngo mwabyumvise kugira ngo noye kurambirana cyane, uyu mugambi wo gutsemba Mugesera niwo yavuze nawe muri ya diskuru ye muzi gutsemba ijambo rizamo kenshi. Ati ni kuki tudafata abo babyeyi tukabatsemba, avuga bohereje abana mu nkotanyi, ni kuki tudatsemba abo bose bohereza abana babo ku rugamba, atuwo muzafata mugasanga ari icyitso cy'inkota cy'inyenzi mugomba kumutsinda aho nta rubanza. Ibyo byose uyu mugambi rero iyi miryango yazimye kubera ko habayeho uyu mugambi, kandi umugambi uturuka kure. Buriya mu mategeko bamuzeye Mugesera abangaba bari bahari bagerageza kureba igihe itegeko ryatangirira guhana abakoze jenoside muri 1956 ryategeko ryo ku itariki ya 30 z'ukwa munani 1996 iryo rya mbere ryagenye uko jenoside igomba guhanwa. Noneho basanga jenoside yego yabaye kuva muri 59 Abatutsi bishwa, ariko utangiye guhana abajenoside kuva muri 59 igihugu wakimara umwanya wo kubaka rwose ntiwaboneka. Niho bavuze bati okay, reka dukore compromis duhere muri 90 mu gihe cyo gufunga ibyitso duhere ku itariki ya mbere z'ukwacu 90. Ibyo byaha bari byo bikurikiranwa, ibya mbere ni amateka nyine tugerageze gukora effort yo ku ushaka kubaka nuko abigenza, ariko ubundi ushatse gukurikirana jenoside waturuka icyo gihe. Niyo mpamvu rwose buriya twe tugerageza no gusobanura ko n'abasaza bari muri za gereza. Naganiriye n'umusaza kongiye kurondogora bati naganiriye n'umuntu witwa Ngironsanga Onesfore. Uwo muntu witwa Ngironsanga Onesfore yabaye burugumesiri yari burugumesiri ku Mugina kera, kuva muri 59 niwe wari burugumesiri wa Mugina. 1993 arongera abaperezida wa MDR yaje ikomeye. Jenoside rero yagiye muri power ashishikariza abantu kwica, ari umusaza yayikoze afite imyaka 70. Ubu ngubu arafunze afite 90, yarafite 70, afite 94, ariko ari muri gereza Muhanga. Asaba rero yuko bamurekura kubera ko akuze. Njye nagiye kuganira nabo ndagenda uwo yaranyentejeje cyane kuko niwe nahereye bashaka ko bakurekura ati kubera iki se ndashaje. Urashaje amateka yawe turayaganira ko yumvise hari nayo nzi. Ati koko 59 bica nari impari, navuga ko yabigizemo uruhare, ariko nanjye rimwe na rimwe nakurikiraga abagiye gutwika rimwe na rimwe, donc wifitemo uruhare ati rurahari kuko nakurikiraga abagiye kwica. 94 niko ubwo warishe ati cyaha cyarampamye. Ubwo se ubu leta ikurekuye ni irihe somo washyira sosiyete? Ni irihe somo wakwereka abuzukuruza bawe kuko ufite abuzukuruza? Ntaryo. Abantu nk'abo rero igihe rwose sinumva ko iyo wenda harabateye intambwe yo kwicuza kuguhinduka, ariko utarahindutse akwiye guhama muri gereza akarangiza igihano cye. Niyo minimum ishoboka. Murakoze.